ndavuga Gentil nibaza naza gusubiza kuri icyo kintu. No kuvuga ngo Gentil nanjye nambonye aho tsaba turi kuri stage sinibaza ko tsaba turimo kubwiriza cyane gusa kuko nabivuze ko turimo koresha platform yacu turimo tsaba turirimba byabe n'abantu basanzwe badukundira impamvu batwitaba nibyo tsaba turimo gukora ariko igitandukanye ni message iri inyuma y'izi ndirimbo cyangwa se ni ubutumwa tuzagenda ducishamo n'inyigisho muzagenda mwumva ikintu gikomeye cyane tuzagenda dukora nuko dufite indirimbo nyinshi hari indirimbo nshasha dufite mutarabasha kumva arizo Gentil ashira hanze atarabasha kuririmba cya kindi gituma abantu batwitaba no kuvuga ngo nicyo tuzakomeza tuzaririmba ariko muri ndirimbo zose tuzagenda tunyuzamo iryo jambo ryo kuguchallenginga kugusaba kugira ngo joining iyo campaign reaching out ariko ikizatuma abantu batwitaba ni ryavuga ubutumwa ni kwakuramya Imana dusanzwe tubahamagarira bakatwitaba ibihumbi by'abanyarwanda bari batuye u Rwanda bakaza nta mpamvu nta kintu kizahindukaho ikizahindukaho gusa ni cause ni impamvu ibyishimo muri zi concert dufite. Okay, Evan has got a comment about it. Murikoze. This is back to the first question. Ngiye gukora kuri cya kibazo cya mbere bari babajije nifuje kugira icyo mbivugaho. Adrian and Gentil are using their platform to inspire people. Adrien na Gentil bari gukoresha platform yabo kugira ngo they themselves in one concert kugira ngo bafashe abantu rero muri concert imwe will not get drug addicts off of drugs. Muri ntabwo muri concert imwe bazakora izatuma ibiyobyabwenge biva ku muhanda. But they can use their platform to show people that every one of you and every person listening and every person reading has the power to change someone's life. Ariko dushobora gukoresha iyi platform dufite kugira ngo mwese uko mungana umuntu wese uzaba yitabiriye umuntu wese urimo kutwumviriza ubu ngubu yumve ko afite uruhare mu kugira icyo akora mu kurwanya ibiyobyabwenge. Each one reach one. Each one reach one nkuko mubyumva. It means one person bisobanuye ngo ni umuntu umwe reaches out urambura ukuboko to another person agafata undi muntu ukuboko akamuzamura. It means if you just live and you work and you see a kid on drugs, bivuze ngo nimba uvuye mu rugo ugiye ku kazi ukabona umwana uri kunywa ibiyobyabwenge you invite him to your house to eat. Ushobora kumutumira mu rugo iwawe mugasangira. You get to know him. Ukamumenya. You take him to church. Cyangwa ukamutwara mu rusengero. You help him. Ukamufasha. You change his life. Ubuhindura ubuzima bwe. He gets married, has kids, his kids are changed. Wa muntu agakura agashaka akabyara abana be ubuzima bwabo nabwo buhinduye. He tells his friends and his family and they're changed. Wa muntu azabwira inshuti ze n'abavandimwe be uko byagenze nabo ubuzima bwabo bushobora kuba bwahinduka. So they're trying to inspire everyone to see that there's power in your lives. You have power where you are and that you can change people. Turi kugerageza kugira ngo buri muntu wese tumubwire ko afite kugira icyo yakora afite ubushobozi bwo kugira umuntu runaka yafasha. Thank you. Murikoze. Yeah, so gusubiza cya kibazo warubaje nanjye nongereho igituma ntekereza ko abantu bazatwitabira cya mbere nuko turabakumbuye turifuza gutaramana namwe kandi baradukunda yego turizera ko mukunda ibihangano byacu namwe mwifuza ko tuzabana tugataramana. Ikindi navuga nuko mfite album nshyashya ndi kugaragaza kuri uwo munsi mfite indirimbo nyinshi cyane nshyashya nkuko mubizi umwaka washize hari indirimbo zimwe nakoze muri ya concert zari nshya zitari ziri kuri album nk'imwe yiswe ngo mbimenya simba nararize abantu benshi barespondinga neza barayikunda so buri twazanye n'izindi nyinshi muzaze bimeze neza. Ariko se yenda uretse kwishyuza hano i Kigali yenda impamvu mwishyuze mwayisobanuye nta kuntu yenda mwatekereza ku kintu cyo wenda reka twishyiramo dukora kandi gataramo kubuntu yenda nkande hantu runaka ako nagatekerezo. Hanyuma ikindi kibazo muri iyi concert ni concert line up yawo urabona ko mwese nta numwe wakoresheje ibiyobyabwenge mwanabisobanuye ariko se mu Rwanda hari abastar bafite platform nini ariko bagizweho ingaruka n'ibyo biyobyabwenge urugero Fireman muri no gukora
nta kuntu wenda mwigeze mutekereza kuba yenda yaza muri iki gitaramo nubwo ari cya gospel yenda mukamutumira agatanga iyo message. Nkiri kuri we hari n'andi makuru avuga ko nimurangiza murimo muzamujyana muri Amerika. Ibyo nibyo muransubiza. Reka twakire ikindi gitekerezo tubyandike kugira ngo bisubizwe rimwe. I guess. Right? Inyuma hari umuntu. Right. Murakoze cyane, nitwa Dieudonné Manishimwe, nkorera Ibyiringiro Academy Rwanda Ibyiringiro TV. Nashaka kubaza bakomeje kugenda babigarukaho cyane, ariko se nunganiye muri ya Clement muri gospel nta muntu wari wakoresheje ibiyobyabwenge watanga ubuhamya bushobora gutuma abantu babukuraho message yo gutuma nabo bantu baburimo babivamo. Ese noneho ni iki mugiye gukora? Muri kubikorera hano, muri gukora igikorwa cyanyu hano kuri Arena, ni iki mugiye gukora kugira ngo musange abantu bafite ibyo biyobyabwenge wenda nko muri quartier hano hazwiho ko hari abantu bakoresha ibiyobyabwenge, kuki atariho mwagiye cyangwa se mwazajya kugira ngo noneho mubone umusaruro ugaragarira amaso rw'abantu bavuye mu by'ubwenge, kuko hari igikorwa mwakoze, kuko niba inyigisho mugiye gutanga mukaziha abantu babakunze bazi nk'abasitari batanabikoresha, ndumva ahantu harimo akantu mudusobanurire neza uko bimeze. Reka undi ikindi kibazo ugiye gusubiramo ikibazo nta wundi utarabaza mbere dufata Pascal bigeze umanika, reka turagaruka nyuma kugira ngo tubyandike then tubasubize. Nitwa Pascal, nkorera Flash FM na Himbaza TV. Hari campaign zibaho zo ku walkinga, sibyo? Wenda mwamagana ibyo biyobyabwenge bishobora gukorerwa ahantu muri area runaka abantu baba bazi wenda ko hama abantu bakoresha ibiyobyabwenge cyane, wenda nshobora kuvuga quartier abantu bakavuga ati wenda ku kibuzi quartier, sibyo? Nka gutyo wenda guhoraho mwese mukene naho ngaho wenda murakabona ariho mwagiye, cyangwa se akaba ariho mushobora gukora stage ahantu mu muhanda akaba ariho mubikorera. Hariya ka free zone naho hajya haba donc izo stage zidavuga ko abantu bari bwishyure kugira ngo baze muri iyo concert, kuko hanga umuntu uzahaza ni umuntu wifite uburyo bumwe kugira ngo abashe kwishyura iyo ticket, ni umuntu donc uri muri charge cyane. So wenda kuri context imwe muvuga yuko wenda ari we nawe uzagenda agasanga undi muntu, ariko byaba byiza namwe uburyo muri kubikoramo muze tireka dusange abantu muri aho bari aho rero dukorera ibyo bintu bibagereho muri ubwo buryo bworoshye. Wenda haba umuntu umwe muri bo umvise iyo message ajye kubisangiza mugenzi we basangiraga ibyo biyobyabwenge. Okay, merci. Okay. Usibye hari undi ikindi kibazo atari tumaze dusubiza ibi ngibi kugira ngo tuze keeping a track. Ikibazo cya mbere babajije nimba ibintu ari ingarukamwaka, ari ibintu biza campaign ntabwo ari ingarukamwaka, ahubwo ni ingarukamunsi, buri munsi. Ni ukuvuga ngo timu yacu cyangwa se buri muntu wese azajya gukora umunsi ku wundi, ahubwo icyo dushobora kuzajya dukora maybe njyewe na Jean Tikora ko turi kure, dushobora kuzajya tugaruka buri mwaka kugira ngo tujoininge abagenzi bacu, ariko kuko nababwiye dufite timu hano irimo gukora umunsi ku wundi, imaze kugenda ikora mu bigo by'amashuri bitandukanye. Hari ibintu byinshi twagiye dukora, benshi mushobora kuzagenda mubibona cyangwa niba mukurikirana ama social media zacu tugenda tubisharinga. Kuvuga ngo baratangiye kandi aho hose ntago bishyuza, biragenda bisubiza ibibazo bimwe muri bamwe bagiye babazamo hano. Ni ukuvuga ngo ni event dutegura for free, tukahuza ibigo bibiri cyangwa bitatu by'abanyeshuri. Kuko mu biganiro nagiranye n'iwawe ubwo nariyo nasanze ikibazo kiva mu abana bato cyangwa se urubyiruko ruri mu mashuri muri secondaire za primaire, niho bihera. Kuvuga ngo bijya kugera aho bajya iwawa ariko baravuye hamwe. Rero ko turashaka hari ahantu bahera, ko turagerageza gushaka bari abakiri bato barimo gukoresha ibiyobyabwenge bitaragera aho bajya mu rehab center. Jean ndibaza yasubiza ikibazo cya kabiri. Mwakoze. Ikindi wabajije aravuga ati ese hari andi ma projet duteganya gukora.
uko turi aha ngaha ese hari amakorabo yabateganyijwe haba n'ibindi bintu dushaka gukora. Yego birahari, hariho ntangiye mu rwego rwa music, hariho amakorabo zindi duteganya gukora hano mbere yuko dusubirayo. Sinzi ko ariko ngombwa ko nzivuga n'amazina yazo, ariko zirahari tuzazikora mbere yuko dusubira. Nkuko muzi umwaka washize nabwo mbere yuko dusubirayo hari izindi korabo twakoranye n'abahanzi bandi ba hano. Reka mvuge ku bijyanye na campaign cyane, hariho ibigo bimwe tuzasura kugira ngo tugire ibyo twashobora gufatikanya nabo. Ikigo cy'Igitagata tuzabasura na team cy'abakobwa, ndetse tubagereho hari n'udukoresho tuzashobora kubagezaho. Ikindi hariho ageraho kuri iyo part, ariko hari ibikorwa bitandukanye cyane deja twashoboye gukora muri iyi minsi tumaze aha. Hari n'ibindi tuzakomeza gukora mbere yuko dusubirayo bijyanye no gukomeza gutsindagira ibikorwa turimo gukora bya campaign yo kurwanya ibiyobyabwenge. Kuri icyo yaravuze, uretse gusura Gitagata, ni ikigo kirimo abakobwa n'aba in touch nabo biba ngombwa ko nabo twabageraho. Dushobora kuzajya next week tukabasura tukareba nabo ko umwaka ushize nasuye Iwawa kandi mu bahungu gusa. Ikindi ubwo nari Iwawa nakoranye na ba fireman, abahanzi bamwe bagiye bakoresha ibiyobyabwenge muri iyi campaign, bazagenda basharinga ubuhamya, bashobora no kugenda batanga messages zitandukanye bavuga kuri byinshi bagiye bakora. So ariko si ibyo nakoze gusa, n'aba producers indirimbo zabo. Fireman yakoranye indirimbo n'uwitwa Negri the General na Young Ton, indirimbo ebyiri twarazikoze n'amavideo yazo zishobora kuzasohoka muri no minsi ndi hano, kuko bagiye barazishutinze n'Iwawa byararangiye, ubu ziri muri barimo kuzikorera hano. Ariko ni indirimbo zivuga ibyo byababayeho muri buzima bwo kurya ubwenge n'ububi bwabyo, ko nana abasezeranyije ko niba akora icyo gikorwa nzabibafashamo. So nohereje production team ijyayo barabiproducinga. Ubu ndi nahangaha zirimo gukorwa kwa Bob na Bobo Chris, nibo baziproducinze. Ibyo ni bimwe mu bintu bizagira. So ndimo tuzazifashisha kenshi muri campaign zacu, kandi n'ubuhamya bwabo tuzagenda dukorana nabo. Cyakarindwi n'icyamunani ndabona bisa, wabajije tese abantu bari muri abandi abantu bari muri diaspora hari migambi dufite yo kubageraho, cyangwa se abandi bantu bari mu zindi ntara dufite kubageraho. Abari muri diaspora tuzabageraho, turafite mu nshingano zacu, ndetse tugize igihe dukora tour tukabageraho. Ubu ngubu rero kuri umwaka utangira, niyo mpamvu iyi ni launch iyi campaign hari igomba kubatangirira. Duteganya kugenda tugakora tour zindi, ariko dutwaye ni campaign kugira ngo tubagereho nabo tubafashe, kandi mu by'ukuri barahari bugarijwe n'ibi bibazo. Umwaka ushize ujya kurangira twari muri Australia tugereza guhura n'urubyiruko rwacu ruturuka inaha rwugarijwe n'ibiyobyabwenge, ruri affected cyane. Turabicaza, turababwira, turabaganiriza, twumva ibyo bakunze guhura nabo n'ibihe, tubaha inama. Urumva ko twatangiye kubikora. Hano mu zindi ntara navuga ngo ubu iyi nshuro turaha twateganyije Kigali na Huye, nibyo bizakorwa muri uyu mwaka cyangwa se kuri iyi nshuro. Izindi ntara nazo turizera ko zizagerwaho, ariko kuri ubu ntabwo twatangira, ntabwo ziri muri gahunda muri iyi nshuro, ariko nabyo turifuza ko byagera hose. Ikindi kibazo nagiye gisubizamo barimo kubera ko turimo kwishuza turusha gutegura ikindi gikorwa cyane kitashuza amafaranga cyangwa se iki, kuko nabibabwiye njye na Jean ntabwo ari cyo kintu inashuro cyane turimo kugira ngo dukore, ariko turimo gukangurira babandi. Hari ijambo twarimo tuvugana na Gentil ejo, arimo nyibutsa umukobwa wa I think ni umuhindekazi wavuze ijambo rikomeye cyane. Aravuga ngo we ntabwo ajya babazwa n'abantu bakoze slavery cyane, bana bagiye bakora slavery, ahubwo ababazwa n'abantu beza
babaye silent mu gihe ibyo bintu byabaga. Kuvuga ngo abantu bakoze ubugome bwo gukora slavery ntago ari bo bamubabaza kurusha babandi beza bacecetse. So ubu nyine ndimo kuguchallenginga wowe utarimo gukoresha ibiyobyabwenge. Urimo gukoresha ibiyobyabwenge arimo kubikoresha, ariko se wowe mwiza niki why ushaka kuba silent, why udashaka kugira icyo ukora. Rero twaje guchallenginga, twaje kugusaba kugira ngo njyewe nawe tutarimo muri ibyo biyobyabwenge, tujye muri ziriya quartier zindi uvuga cyangwa ku muhanda cyangwa se ahantu nkaho. Kuko Gentil yarimo bivuga kare, platform dufite ntabwo ari ikintu gihoraho, birashobora kuza ejo n'ejo bundi abandi bahanzi bakazamuka, yaba ari mu bintu by'indirimbo. Ni favor y'Imana dufite, kandi tutayikoresheje muri iki kinyejana ngo tuyikoreshe mu kintu cyiza, irashobora kutagenda uko tubyifuza. Rero ko turajuzinga platform yacu kugira ngo tubashe gukora icyo kintu, ariko turimo kugusaba wowe, abantu barimo hano, yego ndashaka kumva babikoresha, ariko niba abantu beza dusaba kugira ngo bareke kuba silent, bagire icyo bakora. Ikindi kibazo mwavuze muti ese hariho turateganya kuba twafata abandi bantu baririmba indirimbo z'isi babikoresheje ko twe tutarigera dukoresha ibiyobyabwenge, bakaza bakaba baba involved. Ati yabisubije, hariho bamwe deja bahari twashoboye gufasha mu gutunganya indirimbo zivuga ku biyobyabwenge n'ububi bwabyo, kandi bamwe turanabaganiriza kugira ngo tubafashe nabo gukomeza muri iyo nzira nziza barimo ntibakayitakaze. Ndetse umwe muri bo twatuma tuganira tugeze hano aravuga ati ntikikunze kungora, aravuga ati ikikunze kungora nuko ntafite umuntu ushobora kumfata ukuboko ngo ambe hafi buri munsi, abe yanantwara no mu rusengero, atari kumba byifuza amashaka kuba nabikora, ariko nkabura uko nagerayo. Ni gute? Muhereza bamwe mu nshuti zacu za hano tuzi bafite umutwaro, biyemeza ko bazatangira bamusanga buri munsi bakamwegera bakaba inshuti. Ni ibikorwa nk'ibyo tugenda dukora. Ikindi nasubiza, mwabajije muti ese murateganya kuba mwajya mu makartier cyangwa ahandi hantu, kuko murimo gukorera mu maconcert muri arena, ati se murateganya kuba mwabikora bitari muri arena gusa? Icyo nabivugaho navuga ni deja twarabikoze. Ati ejo bundi yari Rwamagana, yagiye Rwamagana ahura n'abana barasangira baraganira, so ni nkuko bimeze. Arena rero kuba ihari, icyo nshaka gusobanurira gutsindagira nuko hari umuntu ushobora kuvuga ati ese gukora ibintu byo kurwanya ibiyobyabwenge mukaba mwakoze concert, wenda bari bwitabire concert abenshi ntabwo ari abantu babikoresha kuko n'indirimbo z'Imana tunakora, ese ubwo tubagezeho dute? Icyo nshaka kuvuga rero ni iki ngiki. Evan yabisobanuye kare, aravuga ati ntabwo ku cyumweru iriya concert nirangira ntabwo ibiyobyabwenge bizava ku muhanda, uko niko kuri guhari. N'uyu mwaka ntabwo wenda duteganya tuti bizaba bishize burundu, ariko ni process. Umufata intambwe imwe ugatera indi. Nta muntu wiga kugenda ngo haguruke yirukanka uwo munsi, agomba gutera intambwe imwe ku yindi. Nicyo rero twakoze, ibintu byo twashoboye gukora, gutangira muri arena, gufatikanya n'abandi bantu hano, gukomeza gukorana namwe itangazamakuru kugira ngo izi information muzigeze ku bantu benshi bashoboka. Nibyo bishoboka rero. N'ahandi tuzashobora kuhagera mbere yuko dusubirayo, dufite icyumweru gitaha na Huye. Ariko kuri ubu ngubu iki nicyo gikorwa twashoboye gukora cyo kugira abantu bazaza bazitabira, bazabe inspired kugira ngo batware bwa butumwa twabazaniye babutware hirya. Ndetse n'amafaranga azashobora kuvamo muri iyi concert azashobora gufasha ibi bikorwa twasize hano bishobore kugira imbaraga, bikomeze gukora bifasha abantu, haba bavuye mu biyobyabwenge babarebere ibindi bintu bishobora kubafasha kugira ngo bibarinde gusubirayo. Ni muri urwo rwego rero turimo gukora ibikorwa. Pascal wakoze, nabifata ko ari inama nziza, kandi ni nabyo koko birakwiye ko tuzajya tubikomeza, kandi na team turimo gufatanya inangaha izagenda ikomeza ikora ibintu nk'ibyo, uburyo bwo kuba
twajya ahantu hatandukanye, ahantu hose twajya tubisubiza muri ibyo bibazo, ariko nk'uko nabibabwiye kare kandi ndakomeza ndabisubiramo, turimo kubasaba twese, ni kuvuga ngo ni ikintu cya buri muntu wese afite icyo yakora kugira ngo abashe kugera hariya tudashobora kugera. Rero icyo kintu tuzagikora, tuzagenda tugikora, ariko kandi turakomeza tubasaba ngo dufatanye. Ndibaza nicyo kibazo bari babajije. Okay, ibibazo byarangiye. Alright. Yes. Njyewe nshaka kubaza ikibazo kijyanye na virusi, icyo nakwita nk'akantu muri mwe gashobora iyo coronavirus ishobora gutandamira igikorwa cyanyu n'ikibiramutse igaragaye mu gihugu. Aho kantu muri mwe ntabwo kabarimo kuba mushobora kuvuga muti ese coronavirus iramutse igaragaye ntabwo bishobora kuba igitaramo cyacu cyapfa. Hanyuma kandi kuko singyibuza, ariko mushyire n'isengesho risengera coronavirus itazagira. Kereka bagisubiza direct. Dusabe mwese, coronavirus ni international. Nabonye akantu kuri Instagram ukuntu ngo sida ari kuri coronavirus iri kwigira star mu minsi 5 maze ku isi. Alright, so ndashaka kuvuga niba nta mpungenge mufite kuri iki kintu cyamaze kubasirisi ku gitaramo cyane. Impungenge zo zirari ubu turi nahangaha muri iyi minsi, turi na team yacu nibwo batubwiye ko aho tutuye Washington nibwo yahageze. No kuvuga ngo ubu naramubwira abagenzi banjye muri siri murashaka ko dusubirayo cyangwa ko yageze babimenye neza ko turi so ni ikibazo kibangamiye ahantu hose. So iyo yaje ndabizi ko bishobora gutera ikibazo cyacu cyose, ariko nk'abakozi b'Imana, nk'abantu bemera Imana, twizera Imana ishobora byose kandi turasenga. Iyo ikintu nk'icyo kije, abaganga badafite imiti, abantu badafite igisubizo, tukereka Imana, ariko turasenga twizeye ko iki kintu kitazagera muri iki gihugu mu izina rya Yesu. Okay, arakoze. Ndumva mwunganira gatoya, nuko nkuko mubizi igihugu cyacu cyafashe ingamba ahantu hose ugiye mu office n'ahandi hose urakaraba, utarakaraye wariho n'andi maproduit yabugenewe kugira ngo abe yadufasha twese kwirinda. Nuvuga ngo rero leta yacu itubereye maso, uhereye kuri immigration winjira mu gihugu, yaba ari no ku ma borders cyangwa se ku mipaka yose, iyo gahunda irakorwa. Usibye ko na hano kuri ku Ntare Arena ndumva namwe mwese mwabaje kwacha murakaraba cyangwa se mufata ayo maproduit. Bityo rero izo mpungenge n'abazifite twazibamara rwose kuko igitaramo kizagenda neza. Murakoze cyane. Kandi inko Vincent yarabivuze, ni ikintu twinjiye muri immigration, yiva muri airport, nicyo kintu cya mbere usanga aba nurse bahagaza, ibibazo byose bisaba ko checking yose bashaka gukora barimo barayikora. So byaradushimiye cyane kuba ko igihugu cyahagurutse kugira ngo bakirwanye mu buryo bwose. So turizera ko bitewe nuko twamaze gustepinga few step ahead, ndibaza ko bitazashobora kuba kandi ko turimo no kubisengera Imana, ariko kandi tunakomeza no kwereka Imana abe yabashobora ko baba affected. Babaramye nta sengesho mwashyiraho risengera. Turasengera rwose, turasengera umunsi ku wundi. Nona tugiye gutandukana, turazasengera. Sengesho raza kuba tugiye gutandukana. Okay.